Ntubonye? Ese kare nogeze ugira ngo Rwatsi ndatubonye, mwana wanjye. Nta nubwo ukogeze kabanza nkoze. Nagize amahirwe, papa we musanze arimo kwahira, none sinzi aho yagiye. Yambwiye ngo agiye N'ibikira. Ambwiye ngo yabonye amafaranga, ngo agiye kwirebera bese, mwana wanjye. Kazajyaga abikora yafashwe. Abo gushyize uzane na biriya bijumba nyine, turebe ko icyo twigira, dore mu nda bimeze nabi. Dusigaranye rero nabwo. Ese Mukandori, mwana wanjye, ko urabona ishuri waritakaje kubera so wabuze amafaranga, kubona umushahara mbona mu barimu ko ntacyo wakumariye? Reba inzu yaheza mu mihigo twari twarahize ko uyu mwaka tuzaba turi mu nzu nzima. Kuva muri bariya abagore be gusa. Ariko uwanyereka uwo mugore wantwariye umugabo na nisa, nkaba nta faranga na rimwe umugabo wanjye ugeze mu Mukandori. Ubwo nagiye gushaka numva ko mbona nambuka yabona. Ese Mukandori, rwose mwana wanjye, ibijumba bizadutunga kuko umushahara wanjye twabuze umukozi, nawe ubona uko ujya kwishakira akazi, mwana wanjye. Reba, ejo bundi nigaga ku kigo cye. Oya, barakubesha, turahari. Uriya mushyitsi se karaba wapatanye ino nzu, umugabo akaba yaramwimye amafaranga nyine ngo inzu yuzure, se koko tuza kurya? Ubu nabuze epfo na ruguru, abagore mpagarariye nka senefu baba banseka. Kemasi, uraho? Muraho yemwe. Makuru yanyu? Turaho buhoro. Habiyakare ari hese? Aha yakare se mubona hano? Ese urazana muri iyo myotsi? Ngwino Heruka usuhuze. mupatana ngo mutwubakire inzu. Ngwino usuhuze. Agera hano nijoro. Ntahamuba. Ni hano twibeshye. Faranga yanjye Reba se. umwarimukazi, umugore uhagarariye abandi bagore, ngo mfite umugabo nawe. Muraho, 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 muraho yewe. Muraho. Ni amahoro? Muraho, dushima Imana. Komera cyane, komera. Turaha, ariko umugabo Komera cyane. yaratunaniye rwose. Reba ahantu Uraho sha. Reba ahantu turara, reba ahantu dutekera, reba yanze. Yabaye n'agakumi. None se si yavuye mu ishuri? Yavuye mu ishuri. Uraho, uraho, uraho. Yavuye mu Ni ishuri. amahoro? Wabaye agakumi sha. Ubu se ukora he? Nagiye kwaka akazi ndakabura. Mperuka wiga mu ishuri, byaragiye bite? Ntago nyiririmo, si we ko papa yayanze no kundihira. Byambaye. Asa n'uri kubona. Kandi amafaranga yari ayafite, ariko tuyoberwa. Hano waje agira Ese utegura. Habiyakare yabura amafaranga koko? Habiyakare, reba ibintu dusigaye. Urabona enyegeza. Si nibyo mugiye kurya? None se twagira dute? Yampaye gamuteye impuhwe. Yagiye he se Habiyakare? Aba yatubwiye. Ngiye Ubu se kumushaka. mukabamo hano ko? Umva, umugabo ngiye kumushaka, namusanze ahantu yahira ibyatsi, asigamo, nari nzi ko nanjye namutomboye, asigamo ngo yahembwe, ngo hari abakobwa beza ngo bafite ku mabuno, ngo ngewe ngo nanitse amahaha, ariko aho nzamufatira n'uwo mugore, nzamufata, umva, nzamukubita mukubitana n'icyo kiguri bari kumwe, umva. Aba muzambwire tujyane. Mwana Ubwo wanjye. uzamufata ugere ku Reba amashuri yanjye navuyemo. Mukandori, mwana wanjye, shyira ku ziko. Byatewe se. Shyira ku ziko, ubundi tugenda tumushake, tumuhige Koko. hahandi hose kuri iyo santire ubwo yahembwe. Ariko byatewe. Mbone. Ndumiwe koko. Tegura, tegura, mwana wanjye. Jya ukora isuku sha, jya ukora isuku aho Araje ngaho. mbone, araje Yakoze. mbone. None rero niko se, mva mama Karimasi, mva rero uko bimeze, ngewe narije kureba amafaranga yanjye. Urabona iyi nyubako twagomba kuba twarujuje mu mezi 3, ibikoresho by'abandi nafashe, abakozi dore simusigaranye Viatora se umanga. Ese Viatora ntahembwa, eh? Ese Ntabwo bino nabivamo Ese rwose rwose, papa simbizi. Kandi amuhamagara arambwira ngo ari mu kabari. Reka nkubwire, papa. Ugana nakubeshya. Urabona ndi mwarimukazi, umushahara wanjye mpembwa ntabwo watungura urugo ngo tubone icyo kurya, tubone gukaraba, twambare, ngo wuzuze n'iyi nzu. Rwose umugabo yarananiye, arahembwa akajyana, agahembwa akajyana, nabuze aho nareka gira imbabazi ngo batamufunga. Ese bamufunga uzasigara nta mugabo koko? Ariko nzahiga umuntu uyarya paka tuzabona. Wese wajya urya abana. Nta nabishobora. Ntabwo ari umuco. Ese reba ukuntu ungana gutya. Mazi, zana uwo Amarega mukobwa bamara zana uwo nashaje. mukobwa wanjye kumuha akazi. Uyu mwana wanjye Aho aranyubaha. se maka. Ngwino tugere, njye kukwera akazi. Kandi wabona umujyanye. Ngwino, ngwino. Si amahirwe si. Oya, urabanza kumfasha gushaka papa wawe. Ngwino Tumushake, ngwere, ngwino tuye kumureba aho tumushake, ari. Ngwino tumushake, tugende, ngwino tumushake. tugende. Mama, reka mbike imyenda nze tugende. Oya, ngwino tugende, ndakugurira Umva, iyindi sinemera wambara. kutuma ugenda wenyine. Ngwino tugende, ndakugurira indi Bika. wambara, tujye kureba Oya, Habiyakare. oya, nta nama. Reka njye guhindura nze tugende. Oya, oya, oya. Umva rero nkubwire, sibyo? Oya. Reka ngende, reka njye kureba Habiyakare, ariko kubera ko muteye impuhwe, reka ngusigire ifaranga hano uze kureba ko Ariko waba nugerayo udushyimbo two ugasanga gukoza. Akira. Urakoze, ariko nugerayo Ariko uriya mukobwa namujyana. Oya, nta Mama, naje namuguha. kwitegura. Ngwino nkugura. Uriya mukobwa azamfashe papa we, dushaka umuntu wamudukuyeho, tumwaze. Nuko wumva ngiye kumureba, ntabwo mushobora kumvana hano. Ariko uzampamagare numubona. Mumpe amafaranga, ngwino twigendere, ngwino tugende. Mama, ndaza kukuvugisha. Ngwino twigendere. None se ko nsize mwana Ngwino, wawe? ngwino mureke, ntabwo waba muri iki Sinjya cyaro. gushaka amafaranga, mama. Ngwino twigende. Ndahita. Ngwino twigendere. Nzakuvugisha. None se uramujyanye? Singuha amafaranga se yo kugutunga. Mbega umuruho, mbega umuruho wakira iminsi ya mbere. Amafaranga yanjye. None se uramujyanye? Nta kibazo. Yego. Ariko keremensi, ariko keremensi ya nagogwa. Jyana umuriro hano uranzima. Ubu koko amafaranga 5000 koko ngo ni ibibazo mfite, nemeye umwana wanjye baramujyanye, ngira uko nabuze umugabo, umugabo wanjye yatwawe n'abandi, none n'umwana wanjye nemeye baramujyanye. Oya, ntabwo nabyumva mama. Ayiwe keremensi ya mana, ntabara, umwana wanjye aragiye. Ibijumba! Tu! Kameruni hano ujya gushaka umwana wanjye yiga mana we ni umuriro nushaka uzime ayo mafaranga neza, ayo ni mu ntabari we. Si umukobwa biti byawe ndetse we ni ibiki wowe? Oya, buretse, ariko musobanurire. Ubundi Ni ibiki ujyanye se? he? Ko umvuze ngo ugiye kuntwara, ujyanye he? Ese ko mubwiye ngo reka tujyane nyine? Hehe nyine? Ngiye kukwereka papa wawe ahari. Aho ari hehe? Hari ahari namusize ari ahari. Oya, mbwira neza, njye nsize mama ari mu rugo, urabizi, ngomba kumufasha wese. Ariko se nawe ngo nijye guha akazi wowe urumva Akahe ngo byari byo. kazi? Nyine umva nkubwire. Ah, ndashaka Wowe nyine ngiye ngaho guha mbwira, akazi, ngiye guha akahe akazi. Ega urabona wararushye, urabona papa wanyu yibera muri gwishi. Oya. Mama nawe yabaye mu murugo. Ndashaka Ariko kumenya oya, oya, nta kibazo reka ndashaka humura. kumenya ako kazi ugiye Oya, kumpa. ngwino ndakaguhumva nkubwire. Kambwire, ndashaka Ntabwo akazi. ntabwo nshaka kuzasangira muri uriya murugo. Oh, nyine ndashaka kumenya akazi ni akahe. Oya, mama, umva se, umva nkubwire. Mu gihe Oya, humura, nta mu gihe kibazo. utari bunsobanurire, ntabwo Nzakugira ko ntabure wanjye, nta kibazo. harya ukora ibiki? Ese sinzi ko bakari iwanyu, ntabwo ubizi. Nta wundi mukora nawe urusanzwe? Oya, ntawe, niyo baba ari abakecuru ko nahita mbibuka na se bariya, ntabwo. Ngo ntabwo uri ba sugar daddy? Oya, ntabwo ari reka. Tangiye Ngwino, kuvuga ngo umva, abakecuru. Reka nkubwire uko bimeze ubundi reka nkubwire, sibyo? Urabona papa wawe yibera sikana, kambivuga uko biri. Ubundi yaciye inyuma nyoko. Nyoko yabaye nyina ntabwa. Nawe rero nagira ngo nkubwire kugira ngo uzahangayikire hariya. Uzagende kuzana amagufa nk'ariya ya nyoko. Ngwijyane twibane, nta kibazo. Twigira gute? Twibyane. Wowe urumva, Ni akazi, umva. ni Nyine akazi. nzagushyira mu mubiri wanjye kose wowe. Reka nkwereke. Imbaraga. Reka nkwereke. Ntugira aho ujya ariko nawe, sibyo? Umva nkwereke. Ndumva Umva, umva. Nawe jya wumva kandi, sibyo? Jya wumva. Wowe ndashaka ko, reka bano bantu banze bagende wenda. Utagira ariko, banze Mara bagende. mwana baye mwoka byara. Oya, bagutabare se. Mwoka byara. Ubaye iki se? Umva, umva. Ako se- Umva nyine nkubwire. Akazi uri kumbwira no kuri kumbwira ibintu bimeze Ah, gute? reka nkwereke. Ariko si ubundi wowe ubundi Ni ibiki umva koko umva mwoka uko byara? bimeze se nyine. Urabona mu ruhu, urabona nyoko yararushye. None nimba yararushe, ntabwo rega ikibazo mfite ubwoba yuko ushaka kubikumbwira. Oya, ntabwo mubeshya, ngiye guha akazi k'ubuko. Nanjye ntabwo Uretse ntabwo uzi ko ndi enjeniyeri nubakisha ahantu hose. Mbyizeye. Ndi enjeniyeri, ifite amazu mfatanye, mfite ibiraka. Urabona mfite ikiraka hariya i Nyarutarama, mfite ikiraka i Karongi, mfite ikiraka i Muhanga, mfite ikiraka Nyagatare, mfite ikiraka Rusizi, mfite ikiraka hariya mu Mutara, mfite ikiraka hariya za Musanze, mfite ikiraka i Burera, mfite ikiraka i Gakenke, aho hose mfite amazu. Aho uzashaka niho uzajya gukora, sibyo se? Nzajya Nta Nyabikenke. kibazo na kimwe, nta n'impamvu y'umuruho nk'uriya. Sange Nzajya Eh? Nyabikenke rwose. Oya, nta kibazo, nta kibazo. Uzanyura. Urumva? Uriya muruho wa nyoko ntuzigere ujyamo na rimwe. Erega ni mama, none se namuta? Ayo uzamwihore, none se kubona namusigiye n'amafaranga erega. Ntabwo bya biriya bijumba, ibijumba byonyine, ibijumba byonyine biravamo koko, urumva? We, ndamubonye mwana, isabure byose. Hasi noneho. Ndamubonye. Ako sinakubwiye? Oya, ndamubonye we, nagucika, nagucika we. Urira, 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 urira. Ayiwa, ni mu.